Inshuti zanjye, bavandimwe, mwongeye kwirirwaho neza. Ndagira ngo twongere dusubire muri rya somo ryacu, kwiga Ikigande mu Kinyarwanda. Kwiga Ikigande mu Kinyarwanda rero, ndagira ngo twongere dukurikize ku isomo ryacu n'ubundi twari turiho. Twari turi ku isomo ryo kuvuga nk'uko twahamagara Mukama ngo Mukamana yabyaye, Mukamana yabyaye, oba bakavuga mu Ruganda bakavuga Mukamana yazadde. Kwa muganga, nk'uko tuvuga ngo hariya twagiye kwa muganga, uriya bakavuga ngo yagiye, nanga tukavuga ngo yagenze ku rwariro, yagenze ku rwariro, oba cyangwa se ukavuga ari ku rwariro. Twamenye neza ko irwariro ari kwa muganga. Irwariro ni kwa muganga. Noneho rero reka twige dogiteri. Umudogiteri mu Rugande baravuga omudokita, omudokita. Noneho bakavuga nk'urugero kuvuga ngo noneho nk'umuganga w'umugore, n'aha ngaha mu Rugande baravuga omunasi, omunasi, omunasi. Rero ndagira ngo noneho tukiri aha ngaha, noneho dufate irindi somo ryacu rya kabiri ryo muri ubu buzima bwacu busanzwe bwa buri munsi. Nk'uko wazinduka ugahamagara umuntu, mwiriwe cyangwa mwaramutse, mwaramutse mute? Ese mu gitondo turajya guhinga cyangwa ntabwo tujyayo? Aha aho ngaho uba umubajije. Mu Rugande rero uba umubaze mwasuze mutya, muri mutya beno. Ubu utandika kodi koda beno, mwasuze mutya beno, naye ku makya tugenda okulima oba titulima? Guhinga bakwita okulima. Okitegedde? Okuhinga bakwita okulima. Mu gitondo tugenda kulima oba titulima? Aha. Kati aho ashobora kukugarukamo iye tugenda oba nedda, siina budde bwa kugenda eyo. Ubwo abakubwiye yego turajyayo, cyangwa se oya, nta mwanya mfite wo kujya iyo ngiyo. Iye tugenda, kugamba iye aba ni ukwikiriza cyangwa se ni ukwemera. Iye ubwo aba yemeye mu Rugande. Iye ubwo ngubwo aba yemeye, iye tugenda oba nedda, sijja kugenda eyo. Ubwo ngubwo aba yanze. Isuka, noneho ukamubaza ya masuka uracyayafite? Aho ngaho bakubajije mu Ruganda enkumbi ziri okyaziyina oba enkumbi ziri. Esuka bazita enkumbi, isuka bavuga enkumbi. Isuka, manzi ucyumve neza, bavuga enkumbi. Enkumbi ziri okyaziyina oba ya masuka uracyayafite cyangwa warayatanze? Rero wowe niba ushaka kuzajya ukurikirana ibiganiro byacu, buri munsi ducishaho ikiganiro. Wowe kanda subscribe, buri munsi uzajya ukurikirana ibiganiro byacu kuri subscribe yacu. Sawa, murakoze. Umugoroba mwiza ku bantu mwese mudutegereje, cyangwa se nawe utegereje kuzatwumva n'ikindi gihe uzazira, nawe nkwifurije kugubwa neza, wowe ushaka kudukurikirana amasaha 24/24. Murakoze. Wowe kanda subscribe, ubwo ngubwo uzajya udukurikirana isaha iyo ari yo yose. Buri uko dushyizeho video uzajya ubona aka message ko twashyizeho video, ukurikirana amabwiriza yacu. Murakoze.